kreya havuze iki magambo make gusa ukirirwa uvuga wicaye ntwirirwa gutwara umwanya uhaguruka mbwira numve gusa Nyakubahwa Perezida wa Repubulika ni gukurikirana treatment ya hides kugira ngo dukore quality ya leather nziza ariko twarabitangiye na NIDA na Minicom hari abantu babitangiye ni gushyiramo imbaraga barabitangiye rwo imigi n'umugore umaze kwamamara cyane muri politike y'u Rwanda by'umwihariko ari mu maze igihe kinini mu mirimo y'igihugu kuko kuva mu mwaka wa 2004 kugeza uyu munsi yagiye ahabwa inshingano zitandukanye kandi zose yakazikora neza ndikubwira umugore w'umuhanga cyane mu bucuruzi mpuzamahanga n'ishoramari icyarimwe akaba n'umunyapolitike wabikoze kugera ku rwego rwo kuyobora agashami gashinzwe ingamba na politike strategy and policy unity mu biro by'umukuru w'igihugu ibyo byose rero bishimangira ubuhanga n'ubunararibonye afite mu kazi ke mu myaka 10 ishize twandika